Ce livre qui revisite l'opération turquoise et les génocides rwandais, maintenant et dans quel but ? C'est très simple, c'est parce que l'histoire officielle est fausse et c'est surtout parce que pendant 25 ans, on a essayé de nous imposer une version alors même que des archives étaient ouvertes aux États-Unis et dans d'autres pays, mais enfin, tous les pays ne veulent pas ouvrir leurs archives, et on comprend pourquoi. Mais lorsque j'ai consulté les archives des Nations Unies, je me suis rendu compte qu'on nous a beaucoup menti. Et donc, j'ai essayé tout simplement de faire avancer le débat, de permettre qu'on sorte progressivement de la zone émotionnelle pour aller vers la zone rationnelle, pour que les gens comprennent réellement ce qui s'est passé. Je crois que vous avez travaillé pendant 10 ans pour ce livre, donc c'est la raison pour laquelle ça sort maintenant, ou il y a une raison particulière dans l'actualité ? Non, il y avait tout simplement le fait que je voulais accéder, j'avais accédé à beaucoup d'archives, mais je n'avais pas encore accédé à une bonne partie des archives du Conseil de sécurité des Nations Unies, parce que c'est là-bas que les choses se sont décidées. Et en accédant à ces archives-là, j'ai pu me rendre compte que la plupart des choses qui étaient connues, eh bien, ne correspondaient pas à ce qui s'est passé. Et c'est pour cette raison que j'ai voulu qu'on puisse avoir à la fois les différentes positions des acteurs, mais surtout qu'on identifie tous les acteurs extérieurs qui ont participé à cette tragédie. Donc, votre livre est vraiment, selon la manière dont on le vend, c'est-à-dire qu'il est vraiment plein de révélations nouvelles. Absolument, absolument, d'accord. Beaucoup. On y reviendra, on y reviendra. Mais dites-moi, alors, est-ce que vous avez été surpris par les réactions à la sortie de votre livre, qui vient donc de paraître ? Vous savez que l'on vous traite de révisionniste, voire de négationniste. Que répondez-vous à vos détracteurs ? D'abord, que je n'ai pas l'habitude d'insulter ou d'injurier des gens qui ne sont pas d'accord avec moi. C'est mon éducation, on m'a appris à être poli, correct vis-à-vis des gens quand ils pensent ou quand ils disent des choses. Alors, la deuxième chose, c'est que ce n'est pas avec des injures qu'on fait avancer le débat, d'abord. Et ensuite, ce n'est pas avec ça qu'on fait avancer le débat scientifique. Moi, je mets des choses sur la table. Les gens qui ne sont pas d'accord devraient apporter des choses contradictoires ou suffisamment d'éléments plus forts que les miens. Alors, si on est réduit à m'injurier, je considère que ceux qui m'injurient n'ont pas grand-chose dans les mains. Alors, dans votre livre, vous faites très justement remarquer que le génocide au Rwanda, peut-être que génocide, c'est contestable, puisque ça suppose une préparation en amont. Et deuxièmement, que faire un parallèle avec le génocide des Juifs, c'est quand même très abusif. Pourquoi ? Alors, deux choses. La première chose, c'est que le gouvernement rwandais actuel a martelé pendant des années que la tragédie du Rwanda était planifiée par les Hutus, sauf que le président Hutu, Juvenal Habyarimana, est mort avant le début des massacres, et que le gouvernement qui est arrivé après lui n'a jamais travaillé avec Habyarimana. Donc, il y a déjà d'entrée de jeu un problème. Donc, il y a un hiatus, ça s'appelle. Il y a un problème. Donc, alors, le deuxième élément, c'est que le Tribunal pénal international a démontré, à travers tous les procès, qu'il n'y a jamais eu de planification. Alors, s'il n'y a pas eu de planification, qu'est-ce qu'il y a eu ? Et c'est à ce moment-là que je me suis rendu compte qu'il y avait quand même beaucoup de problèmes. La deuxième grosse erreur, et là je trouve vraiment scandaleux, c'est qu'on compare les événements du Rwanda à la tragédie qu'ont connue les Juifs pendant la Seconde Guerre mondiale. J'ai travaillé quand même pendant sur les tirailleurs africains, le rôle des Africains pendant la Seconde Guerre mondiale. Mais je ne vois pas, sur le plan sociologique, sur le plan politique et sur le plan militaire, comment on peut comparer le peuple juif qui a subi une tragédie,
une horreur comme celle qui s'est passée pendant la Seconde Guerre mondiale, comment on peut comparer ça avec des gens qui se battaient pour la conquête du pouvoir? Parce que le problème entre Hutu et Tutsi, c'est que les uns sont au pouvoir et les autres veulent prendre le pouvoir que détiennent les premiers. Tout à fait, donc, tout je à ne fait. Comprends pas pourquoi même les intellectuels juifs acceptent qu'on fasse qu'on puisse un faire tel un... amalgame. Je donc, trouve que vraiment... Pas de négationnisme de votre part. Mais absolument pas. D'ailleurs, le terme négationnisme, le terme de négationnisme, mais vient justement des événements de la Seconde Guerre mondiale. Mm-hmm. Je oui, ne oui, vois sûr. Pas pourquoi on essaye d'en faire une extension sur le dossier du Rwanda, aussi loin dans la brosse africaine. Mm. Ça n'est pas, je dirais, convenable et ce n'est pas très sage. Je reçois beaucoup, beaucoup d'encouragement du peuple congolais, des intellectuels en particulier, et puis de toutes les victimes de la RDC qui m'envoient beaucoup de messages. Je profite de ce moment particulier pour leur dire merci, merci. Radio umwe uyu munsi turi kuwa kane tariki 10 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2024. Kwa twinjiye muri studio za radio umwe nk'ubisanzwe tujya mu kariki k'ibiyaga bigari aho turuze kureba uko muri jo politiki ibintu bihagaze. Ariko mbere ko tusimbukiye mu biyaga bigari twongeye tugaruke i Paris ahari kubera urubanza rw'umushakashatsi ku bibazo bya Kongo ndetse n'u Rwanda make ku bibazo bya kariki y'aga bigari aho Charlie Onana arimo aregwa n'imwe mu miryango iharanira inyungu z'abacitse ku icumu ariko twese tuzi neza ko ari leta ya Kigali ihisha inyuma y'ibyo byose ari umuntu bita Paul Kagame ukomeje guterwa ubwoba n'ukuri kutavangiye kwa Charlie Onana. Charlie Onana akaba ari umushakashatsi wakomeje rwose gukurikirana ibintu bijyanye n'ibyabereye mu Rwanda aho yanditse igitabo akacyita ngo Enquête sur un attentat Rwanda le 6 avril 1994. Iyo iki gitabo kikaba kirimo kuri kwinshi cyane aho bigaragaza neza uko rwose indege ya Perezida Habyarimana yahanuwe na FPR bitanzweho kuri oda y'umuntu bita Paul Kagame bigaragara ko mu by'ukuri ko abajya bavuga ko ikintu imbarutso ya jenoside yabaye ihanurwa rya ndege yari itwaye abaperezida babiri hari harimo Ntaryamira ndetse na Perezida Rwanda Habyarimana Juvenal. Ibi byose nk'uko mwanakurikiranye n'umuntu bita General Kayumba yabivuze ati iyo ujugunye igishirira mu byatsi byumye nta kindi ubushaka ugira ngo ishyamba rishye. Aba nabo rero nicyo bakoze mu by'ukuri. Umuntu bita Charlie Onana akaba yazi n'ikindi gitabo icyo yise ngo Rwanda la vérité sur l'opération Turquoise aho Kigali akomeje kugenda ivuga ko muri Turquoise bari abafaransa baje gushyigikira ingabo zaho ari izo ku butegetsi bwa Habyarimana ariko nk'uko tuzamenye kugenda tubona muri bamwe mu bakomeye bayoboye urugamba baje bayoboye ibikorwa bya Turquoise bakaba bemeza ko rwose bashoboye gukiza abarenga 10,000. Operation Turquoise yashoboye gukiza abatutsi barenga 10,000 ndetse na miliyoni zigera kuri 2.5 z'abahutu byumvikana bari muri zone Turquoise aho FPR ya Paul Kagame yari irimo ibarimbura. Kandi nk'uko mubyibuka umuntu bita Paul Kagame yarabyivugiye ati ibihe byarihuze cyane twari kubarimbura bose ntihagire no kubara inkuru sigara. Ibyo ngibyo ni amagambo yivugiye ari on records. Akaba ari ikindi gitabo rero Charlie Onana cyangwa Charlie Onana icyo yise ngo All Cost All Congo. Kandi twese tuzi neza ko izi ntambara zatejwe n'ingabo n'izi ntambara za Paul Kagame byumvikana ko yongerezamo ingabo za RDF byumvikana ko mu by'ukuri muri Congo bavuga ko haburimo kubarwa hafi miliyoni 12. Ibyo tukatubizi neza ko ari intambara zatangijwe na Paul Kagame ndetse na Museveni ariko umuntu wita Paul Kagame we ku by'akarusho akaba ari byinshi bikomeza bibera muri Kivu zombi uburyo bari hafi miliyoni 12 z'abakongomani zimaze kwicwa n'izi ntambara za Paul Kagame bo bagiye bajyanywe no gusahurira ba imperialiste imitungo.
bakaba bararaze umuntu bita Charles Runana, bashaka kuvuga ko ari umunegasiyoniste apfobya jenoside, ariko mu by'ukuri mu bitabo yanditse nta namwe abihakana, usibye ko nako kerekana ko FPR nayo yari imbogo y'Abahutu ndetse n'Abatutsi, kuko mubabizi neza barya barando bose bishwe na FPR kandi bari Abatutsi. Hari benshi cyane Karasira ufungiye mageragere, ababyeyi bishwe na FPR bari barokotse. Ibyo bikwiye ko mu by'ukuri ukuri kose kuba kujya hanze kwa Charles Onana, ari cyo ubona ko umuntu ubura bita Paul Kagame atinya, cyane cyane ko ibitabo bya Charles Onana bimaze kuba hafi 8 birenga bifite amakuru atari ivumbi, kubera ko yashoboye kuvugana na bamwe mu batangabuhamya bari bayoboye Operation Turquoise, barimo baje no gutanga ubuhamya berekana ko ubwo FPR ko itari ifite gahunda yo gukiza Abatutsi, icyari kirangaje imbere kwari ukwifatira ubutegetsi no kugumya kwica nabo Bahutu kugira ngo babagabanye bazashobore kuyobora nta gitutu kibariho. Ibyo ntabwo ari ibanga, kuko hari ibigenda bigaragaza Charles Onana akaba ashoboye kubonana na bamwe mu basirikare bari hariya za Kibeho, ubwo bari abaye bingira bari imburaga zijya nkambi za 1012, aho bavuga ko abagera ku 189 bicwe ingunga imwe. Hakaba hari abasirikare bo muri Australia aribo mwanabonaga baterura aba inkomere ndetse n'imirambo bayishyira muri aho bagombaga kuyishyingura mu cyobo kimwe. Ibyo byose Charles Onana akaba agiye kubona nabo. Charles Onana akaba yaramanutse akajya guhura n'umuntu bita yarabonanye na bariya bacamanza bose bo muri urwa rukiko mpuzamahanga rwa Arusha, ndetse akaba yarabonanye na urya mudamu wari uyoboye bwa mbere w'umutaliyani Caradari Point. Akaba afite amakuru atari ivumbi yerekana ko mu byabaye mu Rwanda Kagame na FPR we bafitemo ukuboko. Abajya kureba akayona kure cyane, ubona ko nka 35 mu by'ukuri bariya bagabo ba Kagame na FPR aribo bayigizemo uruhare cyane. Ariko nk'uko umuntu bita Tito Rutayimana yivuze ati, tugomba kumena amagi kugira ngo turye umureti. Baramubajije icyo kibazo ati, se wowe warya umureti ute utamenye amagi? Kandi kuko babajije Kagame ko y'Abatutsi bari mu Rwanda kandi agiye kuhanura indege no guteza intambara, we yarabashubije ngo Abatutsi nabo bayahunganye nabo ngo abasigaye nta Habyarimana, ubwo nabo abataniye nawe. Ibi byose akaba ari ubona ko rero uyu Charles Onana mu bushakashatsi yakoze akaba n'ibi bitabo byiwe byarabaye ibitabo bya mbere rwose, yabaye umwanditsi mwiza wa mbere, kubera ko ni ibitabo birimo kuri kwinshi banyarwanda nyarwandakazi. Ibi byose mubona bagiye guhimba ibyo birego 16, ariko Charles Onana azabikubita hasi akabiteza rwose akabakubitira ahareba inzega. Niho navuze ngo ahubwo ibya FPR bisigaye bicuritse. Njye nkeka ko ahubwo urubanza bashoyemo Charles Onana bagiye kwishyira ku karubanda, ahubwo bagiye gupromotinga ukuri kwa Charles Onana kuri mu bitabo byiwe, bigiye gutuma abantu bongera gusubira inyuma n'abatari barasomye biriya bitabo bakajya kubisoma. Kuko urebye abantu baje gutanga ubuhamya barimo bariya basirikare bayoboye Operation Turquoise, barimo abantu benshi, harimo n'uriya mu ambasaderi wari Kigali nawe wabikurikiranye. Ibi byose hari makuru menshi cyane uyu mushakashatsi wa investigation yakoze, agwa ku makuru menshi cyane y'ibanga amwe n'amwe ahishe hariya muri UN New York. Ayo yose akaba yafiteho akaboko ayibitseho, ariyo mpamvu ibitabo yanditse byagiye biba agatangaza ndetse bikaba ibya mbere mu byagurishijwe Kigali. Ukabona ko umuntu Paul Kagame amenyekeshejwe n'uyu muntu bita Charles Onana, kubera ko ibintu yavuze bizagira ingaruka mu gihe kiri imbere, kubera ko tubizi neza ko nk'uko ngikunda kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, ntabwo ari twe twenyine, urabona ko n'isi yose mu by'ukuri ari byo bagenda barwana nabyo. Urubanza rero ni uruca abana, twese turabizi ko Paul Kagame na sisiteme na kiriki cyangwa na kiringi mashine ikibazo bafite ni ukuri kwinshi cyane kuri mu bitabo bya Charles Onana ndetse n'andi madokumentari cyangwa za dokima yibitseho, kubera ko amaze imyaka myinshi cyane akurikirana ibibazo ku buryo rwose ari biblioteke yigendera, ku buryo ubona ko ababangamiye, ariko ukabona ko
mu byukuri abashaka kumenya ukuri cyangwa abahanira ukuri bakomeje kuba bari inyuma ya Charles Onana natwe tuvuga tuti ntacyo Charles Onana yakoze bivuga ngo genocide y'abatutsi ngo arayihakana ntayihakana mu bitabo yanditse byose ntayihakana ariko kubavuga ko na FPR yishe abahutu benshi cyane amase kubavuga ko ingabo za FPR zigumije kwica abantu muri Congo akaba amaze kugira miliyoni 12 ndetse miliyoni ziri muri zikaba ziri zarabaye abadeplace ibyo ngibyo ni ukuri kwambaye ubusa ibyo byose nibyo bigaragara ko mu by'ukuri urubanza Paul Kagame ashaka kwinjizamo umuntu bita Charles Onana ahubwo agiye kumukurira promotion no gutuma abatari barasomye bino bitabo basubira kujya kureba ibyihishe kubera ko harimo ikintu kirimo kinuka muri biriya bitabo kirimo kunukira Kigali ni iki kinukira Kagame muri biriya bitabo iyo bigiye gutuma aho kugira ngo babibyaze insinzi ibi bigiye kuzatuma noneho kwa kuri kwapfukiranwaga kwapfukiranwe kugiye kujya hagaragara urubanza kugira ngo kundimo kwibona mu analyse zanjye aho kugira ngo aba Kagame atuma aho mwabonye muko nk'uyu uba muri ya association y'indingo irengera inyungu z'abasirikacumu wa muzungu w'igisambo bita Alain Gauthier n'umugore w'umunyarwandakazi Daphrose Gauthier nabonye ko bw'abanyamakuru bamuhataga ibibazo batitubwira ukuntu association yawe ibona finansoma found ikoresha ziva hehe wabonye ko yari indi makaburi icyo avuga kubera ko bariya bose bakoresha amafaranga bahabwa na Kigali kugira ngo bakomeze gupfukirana ukuri ariko ibi byose ntabwo bizakunda kubera yuko nk'uko tubivuga ngo umuntu bita Charles Onana nta nyungu afite mu Rwanda cyangwa muri Congo ariko umuntu wabonye ko hari ikintu kinuka muri dosiye yo mu Rwanda cyane cyane ko byagaragaraga ko mu by'ukuri mu byabaye mu Rwanda Kagame na FPR babifitemo nabo akaboko ndetse kanini cyane nkuko mu bari muri minwari ndetse n'abari bari muri turquoise bagiye bagaragaza ko FPR icyari kiraje ishinga kwari ukwifatira ubutegetsi naho ibyo kurokora abatutsi ntabyo barimo ahubwo bo bagiye ahubwo basa n'abakongezamo umuriro kubera yuko ubwo amasezerano ya Arusha yaragiye gusinywa aribo bakomeje kuza bashyiramo ibihato hato kandi niba mubyibuka neza hari igihe bagusinya ngo hari umudepite umwe ngo wasaderi badashakamo ariko bo ni pretexte bashakaga barimo buying a time kubera ko ya misire izagomba guhana indege zari zarageze muri CND umuntu bita Kayonga Charles yari azicaye hejuru yari aziraraga yabaga aziryamye hejuru ibi byose ni ibintu nakuri kugenda mubona mu by'ukuri ko ukuri uko bigenda kose kuzajya hagaragara urubanza rero rukaba ruzasiga rwambitse ubusa Paul Kagame na triki na kirindi mashini yiwe kaba ngumya gusaba abantu bari Burayi kugumya kujya gukurikirana urubanza ndetse no gushyigikira Charles Onana kubera yuko mu by'ukuri yahisemo kuza tamaza agatsiko cyane cyane ko ari nabo ubona yuko rwose bagiye gutanga ibyo birego si ubwa mbere ariko impamvu y'ibi byose turayizi ni uko agatsiko kari ku cyokezo agatsiko ikimasa cyara yimije niyo mpamvu mubona ko mu by'ukuri bakomeje gusa naho bashaka kugira ngo bacecekeshe umuntu bita Charles Onana ariko mu by'ukuri ntabwo bizakunda kuko la vérité finira par triompher ibyo ngibyo turabizi cyane ntabwo bizahinduka ntagiye na kimwe umwijima uzatsinda ukuri kandi buriya nk'uko bayivuze ngo umwijuto w'ikinonko ujya bibeshya ko imvura itazagwa reka tube tuvuye mu Fransa ariko tukiri mu Fransa n'ubundi dukomeze kuri ya nama ya francophonie aho umuntu bita Faji yasimbutse cyangwa yateguye umutego umuntu bita Emmanuel Macron yamuteze kugira ngo abe yabona Kagame bagira ibyo bafundika noneho bikaba byahinduye byasubiye urudubi aho naya mikicano yagomba kujya kubera za Rwanda Kongo yabiteye utwatsi ko nimba RDF itavuye muri Kongo nta kindi bwo bagiye kwinjira mu mitsi intambara zigakomezamo ukaba ibintu bikomeye kugenda tureba mu by'ukuri kandi kuko twareba intambara zirimo zibera hariya muri Rubero aho barimo gukubitwa cyane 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 ko twabonye ko inzira ya hariya hafi banyuzamo gamikoresho
by'umusada bizabara abasirikare ba RDF 23 bari za rubero za files n'abazarendo barimo bagende bazikupa wagaruka ahantu bita muri za rucuro cyangwa se bari bari ahantu muri za tongo ukaba intambara zimo zihabera ukabona yuko mu by'ukuri bazarendo barimo bataka ibintu bikomeye cyane bya RDF 23 ndetse no muri za masisi twakomeza kugenda tureba bazarendo ingabo za files ndetse n'abarundi bakomeza kugenda bagota ibirindiro bikomeye bya RDF M23 nubwo yari bagerageje kwinjira muri za barikare ikaba rero ikomeza kugenda tureba ko mu by'ukuri ama operasiyo yakomeje kugenda akorwa ibi byose bikaba birimo bitegura intambara zikomeye kuko tubona ko na SADC nayo irimo yipanga ibikoresho bimaze kugera mu myanya yabyo kandi ukabona ko mu by'ukuri uburyo barimo bagenda bakora operasiyo barimo bagenda bagota access zose z'intambara za RDF M23 ku buryo mu by'ukuri namarira kuri za defense zose kuri access zose ariko nkuko tubizi Kagame we akomeza koherezamo abana ba rubanda kuko yanze ku giving up ariko ibyo tukatubizi neza ko bizarangira atsinzwe intambara ikibizi ni ababyeyi cyangwa abagore abana baba bose baba binjijwe muri Congo kuko imyaka itatu ishize hamaze kugwayo benshi cyane. Twongere tugaruke mu Rwanda naho rero turebe umuntu bita Honorable Mbanda ni Honorable kuko iyo baye depite izina ngo ryari genda nyuma y'amagambo yatangaje kandi akomeye aho yaje avuga ati umuntu bitangira umpatsi Matayo ko bamuvuga ibyo bamureze bagira gute siko ateye siko ari kandi koko wa mugani tugiye kureba yanagiye kuravuga ati Habyarimana yari umubyeyi ariko ibi byose nange naje kwibaza nzagutekereza hari n'abanyarwanda agomba kuzamenya hari igihe cyageze b'abatutsi bari Burundi bikanga ko ngo umuntu bita mu Rwefu Sebuke wa Kagame umuntu bita Mutangana uyu wa Voluta Superi n'umuntu bita Manyembwa w'inyamirambo aranguzaga bye baza kubikanga ko ngo ari intasi cyangwa bakorana na Habyarimana abatutsi Burundi bari Burundi bagira gutya bajya kubateranya kwa bagaza barirukanwa bageze mu Rwanda Habyarimana asaba umuntu bita Ngirumpatse Matayo wari ufite Eden Garden yari yegeranye n'hariya kuri presidence yari stobari ikomeye cyane mwebwemo n'abantu bakomeye Habyarimana asaba Ngirumpatse Matayo kuyihereza Murefu wari wazanye na Nyiramungyuri ya Jeannette Kagame ntabwo byerekeye aho ngaho urumva ko Murefu ahawe Eden Garden wari wazanye Murefu yari yazanye na n'umukobwa we yari yazanye n'uri ya Nyiramungyi Jeannette Kagame bo bahawe Eden Garden Habyarimana ntabwo yarekeye aho afata umuntu bita Mutangana amuhereza ahantu hahoze hakorerwamo somerwa hari igikondo munsi yaho hari bandaje haguru yaho niho hari uruganda rwa somerwa arirwo Mutangana yahise ahinduramo uruganda rwa Voluta Superi rwakoraga amabuye ya radiyo arongera afata umuntu bita Manyembwa we amuhereza lisansi yo kuranguza byeri mu gace ka Nyamirambo n'igice cy'umujyi wa Kigali urumva ko uko birukanwa i Burundi bose ari batatu bahawe businesses na Habyarimana n'ubu naje guhuza inkuru Murefu n'umukobwa we bahise bahabwa Eden Garden ya Ngirumpatse Matayo Stobari yari ikomeye cyane yakoreraga yari ifatanye na perezidansi w'Habyarimana yakoreraga Mutangana ahawe uruganda rwasomerwa aho batumye amabuye y'agaciro ya gasigereti we ahita ahindura bahita bahinduramo amabuye ya radiyo Manyembwa ahabwa kuranguza byeri zanye mu gice cya Nyamirambo n'igice cy'umujyi bari birukanwa i Burundi abatutsi bari i Burundi babiruka babashinja ko ngo ari ingambanyi zikorera Habyarimana Habyarimana bakira
babahana business ibintu mbanda yavuze ntayoye ko bamwe mubaregwa ari muri za gahunda zo gusisibanya bimwe no mu bimenyetso abakurikiranye ubanza rwa nzirorera hari byinshi cyane byavugiwemo byavuga ko ngo Jeannette Kagame ngo afite undi mwana yaba arabyanye na nzirorera kuyo ngo byagize na effect cyangwa byagize impact mu rubanza rwe kandi abo banzirora n'andi bahuriye muri Eden Garden ndetse n'uriya mukuru wa Sugar Bear perezida w'interahamwe ne wanazishinze yari ushuti wa Nyiramongyuriya ni we wanamujyanye Nairobi bose ni abantu bamwegaye muri Eden Garden kubona ko mu by'ukuri Habyarimana yahaye ubuzima murefu n'umuryango we nabo ari abamutangana n'abamanyembwa bari birukanywe n'abatutsi bagenzi babo b'impunzi i Burundi ahubwo abantu bagaruka bakibaza bati murefu ko yaje gupfa muri biro 1996 kishirwa imbere ya station ya Kagabara ya Kicukiro nihabe investigation harya umuntu yakwica se ubukwe wa perezida nubwo yari akiri vice perezida icyano ntiriwe ahubwo murefu yapfuye ati yaba se yajijwe ko yakoreraga Habyarimana mu bantu bakavuze nabi ngira umatse Matayo Jeannette Kagame ntarimo kuko bazi icyo yabamariye neswa abantu bose bari muri FPR nimara kuva bose bazakurikiranwa ibi ni ibintu bagomba kubitekereza kandi amadozi ugiye kuzacukumbura nshatse kwinjiramo uyu munsi ko nyafitemo byinshi cyane ariko mu minsi iri imbere tuzinjira mu idonido tukareba ikiri inyuma kinuka ikintu kinuka mbandavuze ibintu uko abizi ko yabanye n'abo bantu uko abazi akonye ko i Kigali hari abantu batangiye guhabwa esanse yo kugira ngo batangire gucira urwo gupfa mbanda ariko mbanda nk'uko tumuzi ni umutari fana kandi ukuri uzamara ukuri erega ibyapfukiranwe bizajya ku karubanda bazanatubwira nuko murefu yapfuye n'icyo yazize 1996 hari Kicukiro imbere ya sitasiyo kwa Kagabo hari ibintu byinshi byizwi cyane yoyobewe ko Kajuga Robert perezida w'interahamwe ari nawe wagize initiative yo kuzishinga akaintroducinga uwo mushinga kwa Habyarimana yoyobewe ko mukuru we hostuli yari ufite uruganda rwa Colgate ryari habara rya muka rya Nyiramongi ntawe ubiyobewe barabanzirura bose ntawe ubiyobewe ariko ibyo byose ntawe ubivuga bawuce bakarumira hari byinshi cyane bishobora kuzavugwa byinshi cyane abantu bazamenya hari byinshi biri bivugirwa mu matamatama ariko ibyo byose birazwi harimo n'abantu benshi bagenda bazira amakuru baba bazi atari uko bazira ibyaha bakoze ahubwo harimo n'abazira kuba bafite amakuru menshi kuba bazira ibyo babonye cyangwa bumvishije ibi ni ibintu abantu bagomba kuzamenya bo ariko tushobora kuzinjiramo neza noneho ko tumaze kubwira bose mu gushaka guterorizwa mu bita mbanda ariko uriya ni umunyakuri si ubwo bwa mbere azaba avugishije ukuri cyangwa avugishije ukuri ariko ikigaragara cyo nta kintu gicyashya avuzemo kuko ibi byose birazwi abarenganye barazwi bazira imitungo abarenganye bazira ko baba barabagiriye neza abo turabazi rwigara ko yabafashije intambara ari he Rujugiro yabafashije intambara ari he Ntajigwa ko yabafashije intambara ari he intambara ya FPR yaguhamwe n'abantu batatu bashyizemo amamiliyoni menshi cyane Rujugiro Rwigara n'umuntu bita Ntajigwa bari he
abamirongo mubona nabo barabaherezaga nawe bagiye guteza ibye abumveho mu byukuri ibintu byo mu Rwanda birimo ubwiru bwinshi cyane harimo amabanga menshi cyane harimo ubugome bwinshi cyane ndetse arimo ngo kavuga ngo tuzabyinjiramo bitewe nuko tugumya kugenda tubona ko kari agatsiko karimo kugenda gashaka ku designing ikindi kintu gishyashya kubera ko ibinyuma byabo byamaze gukubitirwa ku karubanda byamaze gukubitirwa mu kadehe mu kadeyi akorofye twari amadosiye tuzagenda twinjiramo mu minsi iri imbere kubera ko bagumiza kugenda bapushinga abantu kugira ngo bazagire byinshi cyane bizasohoka kandi byinshi birazwi nuko abicaye ku kuri benshi bacecetse ariko mu by'ukuri byabaye twararebaga ongera umunsi bavuga si uko Kagame n'umugore we yarabimukiye aba Eden Garden yari inyuma neza neza ya presidence ya Pierre bariya bamutangana bahabwa vota super manyembwe ahabwa kurangiza bye mu mujyi wa Kigali bari birukanwe muri batatu babazaga ngo n'ingambane bayirukanwe nande n'abatutsi impunzi bagenzi babo rero mubona ko mu by'ukuri harimo ibintu byinshi cyane ahubwo bishe ku bantu bakaza bitwaje ibindi ariko icyo bishakiraga ni mafia yishakiraga ubutegetsi bagize imana bakoresha abandi amapenalti noneho bo baracreating ikintu kizatuma bakorana n'abimperialiste abimperialiste nabo bari profita kubera ko ntacyo babahombya ariko mu by'ukuri ibi byose kaboko ka Kagame na FPR karigaragaza ayo mpamvu ubona bajyana sharibonana kubera iperereza ryimbitse yakoze kandi umujyana mu nkiko bizatuma ukuri kuko kujya hagaragara banyarwanda banyarwandakazi kaba ari intangamara ngira ngo mbahe mbateguza ku ngingo eshatu mu minsi iri imbere tugiye gutangira noneho kuzinjiramo mu mvo n'imvano y'ibyo byose kuko tufite amakuru ahagije kandi tuzabivugaho nk'ibisanzwe rero mwe kumwe François Mutri mu radio umwe kandi tubabwira ngo mukomeze guhanira ko ibintu bihinduka kandi muhanira uburenganzira bwanyu kuko udashoboye guhanira uburenganzira bwe ntakarere ngo arabangamiwe ntakarere ngo ibyo babitwaye kuko icyo ntago ari ugupfa icyo ni ugupfa nk'imbwa izina ryawe ntihasagire ubyibuka niba udashaka kuba umucakara ugomba guhaguruka ukarwanira uburenganzira bwawe kuko nutabikora uzaba umucakara ubyara abacakara basiga abacakara nabo bazaba abacakara kandi muri gahunda za FPR ibyo binamora byubaka neza cyane kuko hari agatsiko k'indatwa indangamirwa zirimo zigenda zitagize nko ku icumi ku ijana nemwe na imwe ku ijana ni abantu bake igihumbi ibihumbi icumi se ibihumbi ijana se barimo bagenda bakira ku mafaranga yose ku buryo mu myaka mirongo itanu ijana abasigaye bose bazaba ari abasireve n'ubutaka bwose barabutwaye nta kitigaragaza iyo bashenye za kangano n'iki byose abantu ntibabishyure bakagumya hariya ejo hari abandi bagiye kuzasenyerwa za gatsata za mundi barasenyeye abantu ibi byose ni uko nguko bagenda bategura apartheid aho igihe kizagira mu gihe runaka ugasanga ka kagurupe k'abantu bakeya ubutaka barabusigiranye bonyine kuri bari bafite amafaranga bagaruka bakishyura intanga ntekeze ukazasanga bakoresheje amategeko birukanye abantu muri gakondo yabo ibi Kagame yarabwiye ngo ntibatangaze ko hari igihe igihugu cy'u Rwanda kizaba gituwe n'abanyamahanga gusa muri izo gahunda ashaka ko abanyarwanda bahinduka abasireri kaza n'abanyamahanga abandi bakazaba abaja babo banyarwanda rero nimudakwe ngo mwirwanirire mwange ikibi kiza mukireba nawe kugira ngo musubiremo ngo muzaba abasireri muzaba abacakara nabo mubyeyi b'abacakara nabo bazasiga abacakara ubuvivu n'ubuvivu ni ahanyu rero kumenya yuko mugomba guhaguruka mukarwanira uburenganzira bwanyu murakoze mwatumye nanjye François Mutuye Mungu ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe nk'ibisanzwe kugira ngo mbiyashe n'agadashira ibyo ngo gukora subscribe gukore like and share kandi tugirwe gukora komantari kugira ngo tumenye n'icyo muba mutekereza ku biganiro tubakorera ariko ibi ni ibintu bikomeye cyane kandi mugomba kumenya yuko buri wese inkunga buri wese ikenewe kugira ngo dushobore guca karengane dushobore guca mu nyungire dushobore guca kana ka mama kandi kumya tubwira bakarasiraho bari ngo muri intwari bayidamange muri intwari
biya ba karasira muri intwari bariya ba nashidi mu bantu b'intwari kandi twongera twibuka intwari mutagatifu Kizito ba buriya mubare ya bose bagiye bicwa kubera ko bafidiye rubanda ibi byose ariko nkavuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza ntore ntore kazi mwarye muri menge ko mu minsi iri imbere ibyishimo byinshi murakoze Tu cheneye amahoro muri Afrika kwisi yose. Tu cheneye amahoro.